Murakoze cyane bavandimwe mu izina rya Yesu, twongeye kubaha ikaze uyu munsi wa none. Tubaha ikaze muri cya kiganiro cyacu cyangwa se muri ya nyigisho yacu nziza cyane idufasha muri iyi minsi. Dufasha muri iyi minsi, muri ibi bihe turimo, navuga ngo bitoroheye buri umwe wese, abato, abakuru, abakijijwe, abadakijijwe. Navuga ko turi mu bihe bisa, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo icyo abayuda barusha abandi nuko babikijwe ibyasezeranyijwe. Icyo natwe turusha abandi nuko twizera ijambo ry'Imana, cyangwa se nuko dufashwa n'ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo rishobora guhembura imitima yacu mu gihe nk'iki, niryo rishobora kurema ihumure, niryo rishobora kuzana ituze mu mutima, mu bafite imitima ihungabanye, ihagaze, icitse intege. Ijambo ry'Imana niryo rihembura. Yesu niwe muntu widekaraye muri iyi si, nta wundi muntu uravuga ijambo Yesu yavuze. Yaravuze mu ijambo ry'Imana, aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Muri iyi si, mu bakomeye tubona ku isi, mu bami bo mu isi, mu bakire b'isi, abakomeye bose, nta muntu uratinyuka kuvuga iryo jambo. Ariko hashimwe Yesu wadushyiriyeho inzira yo kuruhuka, wadushyiriyeho inzira y'ihumure, wadushyiriyeho inzira y'amahoro isi itaduha. Aravuga ngo yemwe abarushye abaremerewe nimuze munsange mbaruhure. Ndagira ngo nanjye mubwire ngo nta kindi cyakumara umubabaro, nta kindi cyakumara intimba, nta kindi cyakumara ubwoba uretse ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni umuti, ijambo ry'Imana ritanga imbaraga ku bacitse intege. Rero uyu mugoroba nanone tugiye kongera gusangira ijambo ry'Imana, Imana yadushyize ku mutima. Turakomeza muri ya nyigisho yacu, n'ubundi turacyayikomeje, ifite interuro cyangwa se ifite umutwe w'amagambo ugira uti kwishakamo igisubizo mu bihe bibi, cyangwa se kwishakamo igisubizo mu bihe bikomeye. Uko wakwandika kose muri izo mvugo ebyiri, kwishakamo igisubizo mu bihe bibi cyangwa se kwishakamo igisubizo mu bihe bikomeye, nta wundi muntu uwo ari we wese waguha igisubizo gihwanye n'umubabaro ufite. Wowe ubwawe n'umutimanama wawe ni wowe ushobora kwishakamo igisubizo cy'ubuzima, imibereho, ubuzima, ibiguciye intege, ukagira imbaraga zo kubitsinda ubitsindishije ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Ijambo ry'Imana ririnjira, Bibiliya irigereranya n'inkota ityaye impande ebyiri, ngo icumita igahinguranya, igatandukanya igufa n'umusokoro. Ijambo ry'Imana rirabaga, ririnjira rikagera ahandi agahinda kari, ririnjira rikagera ahandi ubwoba buri, ririnjira rikagera ahandi intimbiri, ririnjira rikagera ahandi igikomere kiri mu byumba by'umutima wawe, rikomora kuko rirabyiga, ribyiga uwo mubabaro ugasohoka mu buzima bwawe, rigasigara ritegeka. Haleluya! Nkwaye ikaze rero mwene data, ndagira ngo ubwo naguteguraga kugira ngo nawe witegure neza, twinjane neza mu ijambo ry'Imana. Karibu rero mu izina rya Yesu. Wabwira na mugenzi wawe, wamuhamagara kuri telefone, yaba ari hafi ari umuturanyi, ukamubwira uti dukurikirane inyigisho ibohora ubuzima bwacu mu izina rya Yesu. Mbahaye ikaze rero kugira ngo twinjane neza mu ijambo ry'Imana, Imana yadushyize ku mutima uyu munsi kugira ngo turisangire mu izina rya Yesu. Kaduhuza umutima, dusenge, twiragize Imana itwuzuza imbaraga, kandi n'umufasha ari we Mwuka Wera yurukire kubana natwe muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Turagushimiye Uwiteka Imana Data wa twese wo mu ijuru. Tuguhaye icyubahiro Data Wera wo mu ijuru, tugushimiye urukundo rwawe rwinshi, Nyiringabo Imana ishobora byose, ise w'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Tugushimiye urukundo dukunda, tugushimiye umugambi wawe mwiza,
tugushimiye mwami Imana isumba byose ubugingo bwacu urinda amanywa ukaturinda ijoro imigambi ya Satani mwami Imana nidushyikeho ukayiburizamwe tukaba amahoro. Turagushimira ejo heza hazaza udutegurira. Turagushimira agakiza waduhereye ubuntu mwami wadusanze twigaragura mu iva tudukuruza neza uratwiyegereza. Turagushimira nyagora ku ngoma Imana ko watugiriye icyizere ukaduhamagara twakwitaba ukatwimikisha amavuta yawe ukatwimikira kubwiriza ubutumwa bwiza abacitse intege n'abihebe mwami Imana isumba byose kugira ngo bahumurizwe n'ijambo ryawe. Turagushimira ubuntu bwawe uturindisha amanywa n'ijoro. Turagushimira imbaraga z'agakiza kawe, imbaraga z'umwuka wera zawe zikorera muri twe. Turagushimira nyiringabo Imana ko udushoboza guhagarara mu gihe nk'iki ngiki tukavuga ijambo ryawe nyagora ku ngoma dushize amanga. Turagusaba kugira ngo imbaraga zawe zikomeze gukorera muri twe, umwuka wera arusheho gukomeza kuduhangaho, utwuzuza ubwenge mu ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Twuzuza umwuka wishirwa niyerekwa mu ijambo ryawe papa, twuzuza amavuta yo guhagarara dukwiriye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turagusaba kugira ngo ijambo ryawe mwami urikomeze mu mitima yacu, rikomeze mwami Imana abari buryumve uyu munsi, abazari byumve ejo ndetse n'ibihe byose mu izina rya Yesu. Umuntu wese mwami iri jambo rizashyikaho rizamuhembure, ucitse intege umwihebe watakaje ibyiringiro nyiringabo Imana, buri muntu wese azahemburwe n'ijambo ryawe. Urikomeresha ibimenyetso n'ibitangaza mu buzima bwacu. Urakoze nyagora ku ngoma Imana, icyubahiro n'ishimwe nibikomeze kuba ibyawe mu izina ry'umucunguzi Yesu Kristo dusenze twizeye amen. Imana iduhana umugisha abavandimwe, nkuko nateruye mbabwira inyigisho ni ya yindi ikomeje, ariko ndagira ngo uyu munsi utege amatwi cyane. Kwishakamo igisubizo birashoboka, kuko ngewe guhagaze imbere uvuga aya magambo nuko nabigerageje bigashoboka. Hari igihe umuntu agaragara mu ishusho y'inkomoko, mu ishusho y'amateka, mu ishusho y'ubuzima arimo uwo munsi, n'abantu bamubona bakamubonera muri iyo shusho bakumva ko ubuzima bwe buhwanye nuko yariye, buhwanye n'aho arara, buhwanye n'aho avuka. Abantu niko tureba, ni nako bimeze ngira ngo ku isi yose abantu tukunze kurebera muri iyo shusho. Ariko nagira ngo nkubwire ngo hari ishusho abantu bazi yawe, hari ishusho abantu bamenyereye yawe bahora babona, ariko hari indi shusho iri imbere muri wowe abantu batarabona. Iyo shusho uyu munsi wabishaka mu buzima bwawe wakwemera ikavuka. Iyo shusho wayihishuramo muri wowe uyu munsi ikagaragara, kuko hari igihe umuntu agaragara mu ishusho yo kudashobora, umuntu akabaho abantu bazi ko adashoboye. Hari ishusho umuntu agaragaramo yo kuba atazi kuvuga, abantu bakabaho bazi ko runaka atazi kuvuga, atahagarara imbere y'abantu ngo avuge. Iyo nayo ni ishusho. Hari ishusho y'ubwoba, umuntu akajya agaragara mu ishusho y'ubwoba, yewe yaba ari wenyine ugasanga ashize amanga, ariko yagera imbere y'abantu akagira igihunga akitinya. Iyo nayo ni indi shusho. Hari amashusho menshi umuntu ajya agaragaza, cyangwa se abantu bajya bagaragaramo n'abantu bakayabamenyeramo. Umuntu akakumenya muri iyo shusho y'ubwoba, iyo kutavuga, iy'intege nke. Izo ni ishusho abantu bajya bagaragaramo mu buzima bwa buri munsi. Ariko nagira ngo nkubwire ngo muri wowe harimo indi shusho abantu batazi. Iyo shusho abantu batazi iri mu buzima bwawe, nagira ngo nkubwire ngo ni ishusho yitwa ko ushoboye. Muri wowe harimo ubushobozi, muri wowe harimo ububasha, muri wowe harimo ubutwari. Ijambo ry'Imana narikunda cyane, riravuga ngo nabahaye ububasha, mbaho ubutwari, mbaho ubushobozi bwo gutegeka buri kintu cyose cyaremwe kuri iyi si. Ntabwo Imana rero ibeshya, ntabwo Imana ihubuka. Imana, ijambo ry'Imana ni ukuri. Numara kwisobanukirwa, ukamara kumenya uwo uri we, ukamara kumenya umugambi w'Imana mu buzima bwawe, uzashobora mu izina rya Yesu. Haleluya. Uzashobora, kuko ibi nkubwira
bikuremyemwo, bikurimwo, urabigendana, urabyicaranaho wicara, urabiryamanaho uryama. Ubwo ni ubushobozi, ubwo ni ubutunzi, iyo ni impano Imana yaguhaye. Yesu ashimwe cyane. Urasabwa ikintu kimwe gusa, kwisobanukirwa, wigendera ku mateka. Kubuvuka ku bantu batashoboye, batagize icyo bageraho, ntabwo bisobanuye ko ariko nawe uzamera. Kubuvuka ku bantu batamamaye ntabwo byakubuza kuba icyamamare wowe. Kubuvuka ku bantu batakize, barinze basaza cyangwa se bagera naho bapfa ari abakene, ntabwo bisobanuye ko nawe uzapfa uri umukene. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo bisobanuye ko uzapfa uri umukene. Nagira ngo mu itangazo, ushobora kuba ushibuka ku gishyitsi gisharira, ariko nagira ngo nkubwire ngo wowe ubishatse uyu munsi, ukabimenya uyu munsi, ugahaguruka uyu munsi, ushobora kuba ishami risoromwaho imbuto ziryoshye. Biragusaba ikintu kimwe gusa, biragusaba kwisobanukirwa, biragusaba kumenya ko bishoboka mu buzima bwawe, biragusaba kumenya ko icyo wahamagariwe cyangwa se icyo waremewe gukora ari uguhindura ayo mateka, cyangwa ari uguhinyuza imyumvire n'imitekerereze n'ishusho abantu bakubonamo. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo urashoboye. Reka turebe inkuru uyu mugoroba igiye kudufasha. Turebe inkuru uyu mugoroba igiye kudufasha y'abantu batubanjirije muri iyi si, batubanjirije mu buzima bwa buri munsi tubamwo, twirirwamwo. Uyu munsi ushobora kumbwira ngo ngiye mvuka kwa runaka, ariko ndaje nkwereke inkuru y'umugabo uvuka habi haruta aho ngaho wowe umbwira uyu munsi wa none. Cyangwa se hashobora kuba hangana naho, ariko nkwereke umugabo wanze kwemeranya nuko abantu bamwita. Haleluya. Wanze kwemeranya n'ishusho abantu bamubonagamo, yanze kwemeranya n'inkomoko avukamo, yanze kwemeranya n'amateka y'iwabo, yanze kwemeranya n'ibihe yari arimo. Haleluya. Bitari byoroheye ubuzima bwe, arahaguruka aravuga ati ntitaye ko ntemerwa, ariko nge ndiyemera. Ndagira ngo nawe uyu mwanya uvuge ngo ntitaye ko abantu batanyemera, ariko nge ndiyemera. Yesu ashimwe bene data. Haleluya. Utitaye ko abantu batakwemera, wowe wiyemere. Ni wiyemera, Yesu ashimwe cyane, uragira ubushobozi. Nugira ubushobozi buraguha icyo ushaka. Numara kubona icyo ushaka, abantu bazaza. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Abantu bazaza, kandi hazaza bagufitiye akamaro, ntabwo hazaza abantu bakunaniza. Ahubwo icyo gihe numara kwishakamwo ubushobozi ukabubona, kubera ko wamaze ubwawe kwiyemera ko muri wowe bishoboka, uzahura n'abantu b'akamaro mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ari ngombwa ngo abantu bagukomera amashyi, ntabwo ari ngombwa ngo abantu bavuge bati araje arakarama. Wowe banza wumve ko muri wowe bikurimo cyangwa ko bishoboka. Numara kubyiyumvamo ko muri buzima bwawe bikurimo kandi bishoboka kandi ubikwiriye, Yesu ashimwe cyane, bizakugeza naho ukwiriye kuba uri mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nkunda ijambo ry'Imana. Reka twakire umusomyi wa Bibiliya dufashe mu izina rya Yesu Kristo. Imana yateguye umunsi kugira ngo dufatanye kubwiriza ubutumwa bwiza. Mukozi w'Imana, dusomere mu izina rya Yesu. Radusomera mu gitabo cy'Abacamanza, dusomere ibice 11. Uratangirana n'umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 11. Abacamanza ibice 11 umurongo wa mbere uragera ku murongo wa 11. Hanyuma twumve inkuru y'uyu umugabo nkunda cyane witwa Yefta, ngatoranyizwa kuba umucamanza wa. Imana iguhe umugisha. Tujyane umurongo wa mbere. Nuko Yefta w'umugereyadi yari umunyembaraga w'intwari, yari umunyembaraga kandi w'intwari, kandi yari umwana wa Maraya. Haleluya. Nuko Yefta
yari umunyembaraga, umva ijambo nkunda cyane, kandi yari intwari. Ari kumva ikintu uyu munsi wa none abantu mutsimbararaho kikababuza kugera ku rwego rwanyu. Yari umwana wande wa maraya. Yesu ashimwe. Yari umunyembaraga, yari intwari, ariko yari afite ikibembe, ariko yari afite igishakwe, ariko yari afite inkurikizi nyuma y'amateka mabi. Yari umwana wa maraya, yari umwana w'indaya, yari umwana wo ku muhanda, yari umwana uriho igisuzuguriro. Uyu munsi ndagira ngo mvugane nawe ufite amateka nk'ayo. Ndagira ngo mvugane nawe ufite n'icyenda gusa gityo. Ushobora kuba uri umwana wa maraya, ushobora kuba uri umwana w'umukene, ushobora kuba uri umwana w'umuntu utaramenywe rwose, utazwi, uri iyo ngiyo kure. Yesu ashimwe cyane. Uvuga ngo njyewe byashoboka, ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana ntabwo ireba nk'uko abantu bareba. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo kuvuka kwa Yefuta ntabwo byatunguye Imana. Kuvuka kwawe ntabwo byatunguye Imana. Birashoboka ko Gileyadi yatunguwe, birashoboka ko nyina wa Yefuta yatunguwe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko Imana ntabwo yatunguwe no kuvuka kwa Yefuta. Nagira ngo nkubwire ngo wavutse kubera umugambi w'Imana. Hari icyatumye Imana yemera kuvuka, hari icyatumye Imana yemera kuza kuri iyi si. Icyo numara kukimenya ukagiharanira, Imana izagikomeza mu buzima bwawe. Bibiliya iravuze ngo yari umunyembaraga kandi yari intwari. Kuba waravutse muri ubwo buryo ntabwo bigukuraho imbaraga z'Imana. Kuba waravutse muri ubwo buryo ntabwo bigukuraho kuba intwari mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibyo ntabwo bikuraho icyo washobora gukora. Ibyo ntabwo bigukuraho icyo uzaba cyo. Ibyo ntabwo bigukuraho uwo uzaba we. Ibyo ntabwo bigukuraho umuhamagaro. Ibyo ntabwo bigukuraho impano y'Imana. Ibyo ntabwo bigukuraho kushoboye. Ibyo ntabwo bigukuraho kuri igihanda mu izina rya Yesu. Kuba waravutse muri ubwo buryo ntacyo bitwaye. Kuba waravutse mu muryango w'abakene ntacyo bitwaye. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya iravuze ngo yari umwana wa maraya, ariko yari umunyembaraga kandi yari intwari. Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo mubwire ngo ntabwo biterwa naho twavukiye kugira ngo tugire aho tugera. Ntabwo biterwa n'abadusunika kugira ngo tugire aho tugera. Ntabwo biterwa n'abakomeye biwacu kugira ngo tugire aho tugera. Yesu ashimwe cyane. Ikintu kimwe gusa nagutangariza uyu munsi, bituruka ku kumenya icyo ushaka n'icyo waremewe kuri iyi si. Komeza hepfo wumve. Kandi Gileyadi niwe bamubyaranye. Kandi Gileyadi niwe bamubyaranye. Ariko umugore wa Gileyadi, amubyarira abandi bahungu. abo bamaze gukura, abo bahungu bamaze gukura, birukana Yefuta, baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data. Umva inkuru ibabaje. Nta mugabane ufite mu bya data kuko uri umwana w'undi mugore. Umugore amubyarira abandi bana b'abahungu. Ayiwe. Amaze kumubyarira abana b'abahungu barareranwa. Bamaze gukura bamenya neza ko Yefuta ari ikibazo. Bamenya neza ko batavukana kuri nyina. Ngo baramwerurira. Baramubwira bati nta mugabane ufite mu bya data kubera ko uri umwana w'undi mugore. Nagira ngo mbwire ngo nawe hari wakweruriye. Haleluya. Ndashaka kurwana n'iryo jambo. Ndashaka kurwana n'iyo myumvire. Ndashaka kurwana n'icyo kintu wafashe ukimika mu bwonko bwawe, kijya mu bitekerezo byawe ko ntacyo ushoboye, kirangiye kijya mu mutima wawe, wumva ko uri nyakurekwa, uri nyagutabwa, uri nyakuruha kubera amateka y'iwanyu umaze kumenya. Bararondoye bava ku gisekuru cya kangahe, sogokuruza sogokuru na so. Nta muntu w'iwanyu wakomeye, nta muntu w'iwanyu wakize, urangije byakira. Barakweruriye mu kazi, barakweruriye ejo bundi barakwe batumva muvandimwe nta kazi tugifite. Itahire barakweruriye bakubwira ko nta kazi, baragusezereye, uri aho ngaho, uri muri ubwo buzima, uri muri iyo shusho. Yesu nashimwe cyane. Iyo ni inkuru nta makuru ufite uyu munsi wa none we tuvugana. Yesu ashimwe. Haleluya. Umusore uraha umurikiye, umukobwa yarakwerurira kubwira ati bya bindi twari twapanze mbivuyemo. Yarakweruriye kubwiza ukuri uraho wacitse intege, urumva ko bidashoboka. Nagira ngo se bucura mu bakobwa baracyahari. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Mukobwa
nawe nuko umuhungu yarakwerera akubwira ati reka tubivemo kubera yenda ko yabonye abandi, nagira ngo ubwire ngo si bucura mu bahungu, abahungu baracyahari. Yarakweruriye, uzi ijambo, baramwerurira baramubwira ngo nta mugabane ufite mu bya data kubera ko uri umwana wundi mugore. Nawe hari amakuru kandi impamo ufitiye gihamya wumvise. Yesu ashimwe cyane. Ayo makuru yaje utayateganya, ibyo bihe byagushyitseho utabitekereza kandi byo byagushikaho. Ubu ndavugana n'umuntu uyu munsi wa none ufite ibibazo bitandukanye byagiye bimwitiro bitunguranye atategera ko byamubaho mu buzima. Nagira ngo mubwire ngo ntabwo bikura umugambi w'Imana, ahubwo bije gukomeza icyo Imana yavuze ku buzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Bije kongera kugaragaza Imana, kuko hari uburyo ubaho mu buzima ukumva ko rwose n'Imana itakibaho, cyangwa se ugeraho mu buzima ukumva ko ubuzima urimo ariko wari ukwiriye kubamo. Ariko nagira ngo mubwire ngo hari ubuzima bushobora kurangira Imana ikari mu bundi buzima mu izina rya Yesu. Imana igihindura ubuzima. Uko ubuzima, nagira ngo utangarize iki, nkuko utarya indyo imwe mu cyumweru, nkuko utarya indyo imwe mu kwezi, uhinduranye ibyo kurya, ni nako Imana ihindura ubuzima bwacu. Ako karagaciyo, nagira ngo ubwire ngo Imana ihinduye ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. Amatangazo yose wumvise, amakuru yose wumvise, uburyo bakorera bakakubwiza ukuri, nagira ngo ubwire ngo ni ubuzima Imana igenda ihindura. Ntukamenyere ubuzima bumwe. Inkuru ya Yefta, bamaze kumwerura ntabwo yacitse intege. Ikintu yahunganye, ikintu yahagurukanye mu rugo rwa se, ikintu yahagurukanye kwa bene se, ikintu yahagurukanye mu rugo rwa mukase, ikintu yahagurukanye muri gakondo ya se. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Yahagurukanye ibintu bibiri, ni imigabane ibiri y'amavuta akomeye cyane. Nagira ngo ubwire ngo ntukajye utakaza icyo Imana yakwise, ntukajye utakaza icyo Imana yaguhaye, ntukajye utakaza ikituma Imana ikubaha. Yahagurukanye ibintu bibiri. Ngira ngo nawe uyu munsi wa none uhagurukane ikintu ushoboye, uhagurukane ikintu uzi gukora neza, uhagurukane ikintu ukunda mu buzima bwawe, kizakubera ubutunzi mu izina rya Yesu. Yahagurukanye imbaraga ze, ahagurukana n'ubutwari, ijambo ry'Imana rimuhamiriza. Yahagurukanye imbaraga, ntabwo ageze atakaza imbaraga. Ntugatakaze imbaraga zawe, ntugajye utakaza icyo ushoboye gukora, ntukajye utakaza ikintu uzi gukora, ntukajye utakaza ikintu wiyumvamo. Yesu nashimwe cyane. Ntabwo yigeze arwanira nabo ubutunzi bwa se. Uyu munsi ikibazo dufite, iyo ibintu bihindutse urema izindi ntambara zo kurwana, urema amagambo mabi, utangira gushakisha uburyo uri bwihorere. Oya, ntago ari uko nguko bikora mu bwami bw'Imana, ntago ari uko bikora mu ijambo ry'Imana. Duhagurukana imbaraga z'Imana, duhagurukana agakiza kacu, duhagurukana amasezerano yacu, duhagurukana amavuta yacu, duhagurukana ijambo ry'Imana, kuko ni umutsima w'ubugingo, ni imbaraga. Yahagurukanye imbaraga Imana yamuhaye, ahagurukana ubutwari, kuko intwari, Yesu ashimwe cyane, ntabwo intwari ipfa iranamba. Intwari ntiyicwa n'inzara, ishobora gusonza ikanamba, igaharanira ubuzima bwayo, ejo ikarya kandi igahaga. Umunyembaraga ntagatoragura utwo abonye, umunyembaraga arya ibishyitse. Naguha urugero rw'inyamaswa. Nta ntare yirukankana urukwavu, intare yirukankana imbogo, intare yirukankana inyamaswa nini, nta ntare ihiga urukwavu, nta ntare ihiga imbeba. Umunyembaraga ntagatoragura. Umunyembaraga, Yesu ashimwe cyane, afata igishyitse. Yahagurukanye imbaraga kuko zagombaga kumuneshereza, ahagurukana ubutwari kuko bwagombaga kandi kumurindira aho yari ahungiye. Umva inkuru ukuntu ikomeye kandi iryoshye kandi imeze neza, kugira ngo usubiremo imbaraga. Murongo wa 3. Nuko Yefta ahunga bene se. Nuko Yefta arahaguruka ahunga bene se, ajyana imbaraga ze n'ubutwari bwe. Ahungira mu gihugu cy'Itobu. Ahungira mu gihugu cy'Itobu. Aturayo. Maze Yefta atoranya abantu b'ingugu. Yefta bwa butwari yahunganye n'imbaraga bituma ashakisha abantu kugira ngo ubuyobozi bwe budata agaciro, kugira ngo icyo Imana yamuhaye, ubutwari Imana yamuhaye, n'imbaraga Imana yamuhaye, n'ubwenge Imana yamuhaye, abona abantu abishyiramo. Ntabwo ibihe yahuye nabyo byatumye atezuka ku ntego. Ibihe, imibereho nigatuma utezuka ku ntego, nigatuma utakaza icyo ushoboye gukora. Kuko iyo ugeze muri ibyo bihe ugatakaza icyo ushoboye, ugatakaza umugambi w'Imana, ugatakaza icyo uzi gukora neza, ugatakaza iyerekwa, ugatakaza ishurirwa, ugatakaza ejo hawe hazaza, Satani aba ageze ku ntego ye.
Satani abatsinze. Yesu ashimwe. N'umwanzi wawe asigara hariya yigurira icyo kunywa kuko unaniwe. Yefta ntago ariko byagenze, yagurukanye imbaraga n'ubutwari, ageze mu gihugu cy'Itobu ngo atoranya abantu b'inguguzi. Nukuvuga ngo ubutwari n'imbaraga abona ababishyiramo. Iyerekwa ryawe uyu munsi wa none nuritakaza, umenye ngo ejo hawe hazaza baharangiye. Yefta ntago yatakaje iyerekwa, yahagurukanye iyerekwa, agezeyo imbaraga n'ubutwari bimuha ibwenge bwo gushaka abantu, abashyiramo iyerekwa. Iyerekwa rimugeza ku ntego. Komeza hepfo wumve. bakajya batera abandi. Hashize iminsi abamoni barwanya Abisirayeli. Yego. Nuko abamoni bakirwanya abakuru b'i Gileyadi, batuma kuri Yefta ngo akikuke ave mu gihugu cy'Itobu. Baramubwira bati, ngwino ube umugaba wacu tubone uko turwanya abamoni. Murongo wa 7. Yefta abwira abakuru b'i Gileyadi ati, mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data? Niki gitumye muza kunshaka ubu mubabaye? Murongo wa 8. Nuko abakuru b'i Gileyadi basubiza Yefta bati, igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone uko turwanya abamoni. Nitumara gutsinda uzaba umutware wacu, utware abatuye Gileyadi bose. Murongo wa 9. Yefta arabaza ati, nimunsubiza iwacu kurwana n'abamoni, Uwiteka akabangamiza, nzaba umutware wanyu koko? Murongo wa 10. Baramusubiza bati, Uwiteka abe umuhamya hagati yacu nitudasohoza ibyo uvuze. Murongo wa 11. Yefta aherako ajyana n'abakuru b'i Gileyadi, nuko abantu bamugira umugaba wabo n'umutware w'Imisipa. Niho Yefta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'iki? Imbere y'Uwiteka. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Muri ibyo bihe byose nagira ngo ngwira ngo uri umunyembaraga mwene data. Iyi nkuru ya Yefta ndayikunda cyane. Yefta baramwirukanye, Yefta agurukanye imbaraga, agurukanye ubutwari. Ntago tubona inka yahagurukanye, ntago tubona amafaranga yahagurukanye, ntago tubona ikintu icyo ari cyo cyose cy'ubutunzi yahagurukanye. Ahubwo yigiriye inama yo guhunga bene se kugira ngo abone aho yagurira ibitekerezo. Reka nkubwire, Yesu ashimwe cyane. Nubona uyu munsi wa none wigijwe n'umuntu runaka wabonaga yenda yakugirira akamaro cyangwa hari inyunganizi yaguha ukabona aguteye umugongo, menya neza ngo hari urundi ruhande Imana ishaka kukwinjizamo kugira ngo udakomeza kumugenderaho. Yesu ashimwe cyane. Barangije baramwirukana, bamwirukanye arahaguruka aragenda. Bibiliya iravuze ngo ajya mu gihugu cy'Itobu. Ageze yashaka abantu b'inguguzi. Amaze gushaka abantu b'inguguzi, Yesu ashimwe cyane, ngabo bantu bakajya batera abandi. Abo bantu batangira kwishakamo ubuzima, batangira kwishakamo icyo kurya, batangira kwihesha agaciro, banga gupfira aho bari, banga gupfira aho bananiriwe, banga gupfira mu maso y'abantu, banga kuba insuzugurwa, banga kuba abataye agaciro, banga kwisanisha nuko abantu bababona, banga kwisanisha n'amazina abantu babita, bishakamo igisubizo. Bamaze kwishakamo igisubizo, bene wabo wa Yefta bamwirukanye, baterwa n'abamoni, baterwa n'abanzi babo. Bamaze guterwa n'abanzi babo, Bibiliya ivuga ngo barabarwanya. Babarwanyije bamenya amakuru neza yuko Yefta birukanye, Yefta baciye mu muryango, Yefta babonye nk'isuzugurwa, Yefta babonye kadashoboye, Yefta babonye ko ntacyo amaze. Yefta bagiriye umutima muke, bakanga ko agira gakondo n'umunani mu byase kuko yari umwana wa maraya. Yesu ashimwe cyane. Bamenya amakuru ko nubwo bamuciye, bamenya amakuru ko nubwo bamwirukanye, bamenya amakuru ko nubwo batamuhaye agaciro, Yesu ashimwe cyane, afite umutwe w'ingabo. Bamenya neza ko yashobora gukiza igihugu, bamenya neza ko imbaraga ze zagiriye umumaro aho yahungiye. Baravuga bati nta wundi muntu wadutabara, baravuga ngo nta wundi muntu wadukura amaboko y'abanzi, baravuga ngo nta wundi muntu wakunamura icumu muri iki gihugu, baravuga ngo nta wundi muntu wadukiza mu gihe nk'iki ngiki uretse Yefta. Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo niwishakamo igisubizo abagutaye bazagaruka. Yesu ashimwe. Niwishakamo igisubizo abaguteye umugongo bazaguhindukirira. Niwishakamo igisubizo abakumye ijambo bazariguha. Niwishakamo igisubizo abakwimye intebe ya plastic bazaguhereza intebe y'icyubahiro. Yesu ashimwe cyane.
haleluya. Niwishakamo igisubizo, umuryango utakiguhamagara, inama y'umuryango yateranye, niwishakamo igisubizo, Yesu ashimwe cyane, bazaguhamagara kandi bazaguha ijambo. Yesu ashimwe. Iyi ni inkuru ishobora kuba ihuye n'ubuzima bwawe uri uyu munsi wa none, utitaye ko bagutaye, utitaye kutemerwa, utitaye kukeneye uyu munsi. Waba ukeneye uyu munsi, ariko ejo uzakira mu izina rya Yesu. Ibihe bisimburwa n'ibindi, ibihe bibi bisimburwa n'ibyiza, ibihe by'uburwayi bisimburwa no gukira, ibihe by'intambara bisimburwa n'amahoro. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe bene data. Ibihe bisimburwa n'ibindi, ibihe bisimburwa n'ibindi. Uyu munsi nagira ngo ubwire ngo ibihurimo hari ibindi Imana itegura nuhaguruka. Ejo bundi nabahaye inkuru y'abakobwa ba Selefahadi, abakobwa 4. Muribuka iyo dusomye isezerano rya kera, Bibiliya itwereka ko yewe no mu muco wacu w'Abanyarwanda uyu munsi yenda no mu myaka mike yishize nibwo bitangiye guhinduka. Kera n'abana b'abakobwa baragwaga, nta bakobwa baragwaga gakondo, ntago bahabwaga umunani. Mu Bisirayeli niko byari bimeze. Abana b'abakobwa baharanira uburenganzira bwabo, bamenya neza ko bafite gakondo ya se, bamenya neza ko bafite igikingi cya se, ariko bazi neza ko kizira mu Bisirayeli ko abakobwa bahabwa umunani. Ariko kubera iki? Sarapfuye, nta muhungu bavukana nawe. Barangije bajya imbere y'umutambyi mukuru Mose, baramuga bati niki cyasubiza izina rya data, niki cyagaruraho gakondo yacu? Bati turashaka izina rya data ko ryongera kuba kandi rikubahirwa muri twebwe. Haleluya. Amen. Bikoreza Mose umutwaro. Mose ajya imbere y'Uwiteka bazimana. Imana iramubwira ngo abo bakobwa ba Selefahadi genda ubahereze gakondo nabo. Iyo badahaguruka bari kuyibona se, nudahaguruka ntabwo uri bugere ku cyo ushaka. Yesu ashimwe cyane. Reka nkubwize ukuri, umuntu ikintu umuntu yaguhereza uyu munsi wa none, yaguha inyunganizi, ntabwo yaguhereza kigufitiye akamaro. Umuntu aguha inyunganizi gufasha gusa uyu munsi n'ejo bundi cyangwa icyumweru kimwe, ariko ntabwo umuntu aguhereza kigufitiye akamaro. Umuntu atanga inyunganizi gusa igufasha uwo munsi ntupfe, kugira ngo n'ejo uzagaruke wongere umusabe, kuko aguhaye kigufitiye akamaro ejo ntabwo yakubona ugaruka kumusaba. Ntabwo bibaho. Igisubizo cy'icyo wibaza ni wowe ugifite. Ikintu kigufitiye akamaro n'ugomba kukishakamo no kukishakira. Yesu ashimwe cyane. Nta muntu waguhagurutsa ngo narangiza anakugendesha kugeze iyo ushaka kujya. Umuntu yaguhagurutsa ariko niwe wakwigenza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yefta baragaruka baravuga bati nta wundi Yefta dutabare. Ariko ababwira ijambo rikomeye nkunda cyane ku murongo wa 7 ngo Yefta abwira abakuru b'i Galeyadi ati mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data, niki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Simwe mwanyirukanye mu bya data, simwe mwanyirukanye muri gakondo, simwe mwansezereye ku kazi. Yesu ashimwe. Nagira ngo mubwire ngo mwene data nubwo wagatakaje mu gitondo bagaruka. Niba waragakoraga neza, niba warakanozaga, niba wiyumvamo ubushobozi bw'akazi, Yesu ashimwe cyane. Amen. Utarajya n'ahandi kudepoza ahandi naka kandi wabona bakujeho mu izina rya Yesu, wabona bagukurikiranye, wabona inzandiko zigarura mu kazi mu izina rya Yesu. Simwe mwanyirukanye mu bya data, niki gitumye muze kunshaka ubu ngubu, niki gitumye munkurikirana ngo nuko mubabaye? Reka nkubwire ikintu ushoboye gukora. Yesu ashimwe cyane. Ikintu uzi gukora, ikintu ufite nk'ubumenyi gukora uyu munsi wa none, Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nubwo wirukanywe mu kazi, nubwo utemerwa mu muryango, ntago bigukuraho kuzi kugikora. Haleluya. Ikintu ushoboye gukora, ikintu uzi gukora, ikikurimwo, nubwo uyu munsi utemerwa, nubwo uyu munsi akazi kahagaze, nubwo uyu munsi mu muryango batakwemera, nubwo uyu munsi wabenzwe wa musore cyangwa wa mukobwa, ntago bigukuraho kuri inkumi. Wa musore ntibigukuraho kuri umusore. Yesu ashimwe. Ntago bigukuraho kuvuka kwa runaka, ntago bigukuraho kuzi gukora icyo ngicyo mu izina rya Yesu. Wikwita ku bihe, wikwita ku mibereho, wikwita ku byo uri mucamo, wikwita ku magambo bavuga, wite ku cyo uzi gukora, wite ku kikurimo, wite ku cyo ushoboye mu izina rya Yesu. Kandi icyo ushoboye ni Imana irinda. Haleluya. Imana irinda icyo ushoboye. Imana irinda impano yayo mu buzima bwawe.
Imana irinda icyo yaguhaye. Yesu ashimwe. Imana irinda impano yayo ikurimwo ushoboye gukora, kuko impano y'Imana ni itabaza. Impano y'Imana yaduhaye, impano y'Imana yaguhaye ni icyo ngicyo uzi gukora, ni icyo ushoboye gukora. Ntabwo Imana ikubwira gukora icyo runaka akora, Imana irakubwira gukora icyo ushoboye, icyo uzi. Yesu ashimwe. Haleluya. Icyo ngicyo kuba rero abantu batakwemera, kuba waratakaje ibyo ngibyo, kuba uri mu bihe runaka, kuba uzengurutswe n'ibibazo, kuba ukikijwe n'ibibazo, kuba nta muntu uguhereza akanya ngo muganira nawe ushaka kumva ibyawe, ntabwo bigukuraho ko iyo Mana ikurimo, ntabwo bigukuramo ko ushoboye, ntabwo bigukuraho ko Imana igukunda kandi igufiteho umugambi. Yesu ashimwe cyane. Byarinze Yefta icyo Imana yamushyizemo kiramukurikirana, ababwirira ijambo rikomeye, arababwira ngo nta kindi igitumye munkurikirana nicyo nshoboye gukora. Igitumye mungirira icyizere uyu munsi wa none nuko ntandagaye. Igitumye uyu munsi wa none mukimbonamo agaciro nuko uko mwatekerezaga komba, icyo mwatekerezaga komba cyo ntabaye cyo, kuko bari bazi ko nibamwirukana ajya kuba ingegera, ajya kwandagara, ajya guta agaciro, ajya gusuzugurika. Ariko arangije imbaraga z'Imana, imbaraga arazigumana, n'ubutwara arabugumana. Rinda icyo Imana yaguhaye, rinda impano y'Imana ikurimo mu izina rya Yesu. Hagurukana iyo mpano y'Imana Imana yatse, hagurukana izo mbaraga zoko zingana Imana izikoreshe mu izina rya Yesu. Hagurukana ubwo butwari bwawe mu izina rya Yesu, Imana ikwinjiza umuryango utinya kwinjiramo. Nagira ngo nkubwire ngo nuhaguruka hari umuryango uri gukinguka ku buzima bwawe. Aho utinya kwinjira niho hari igisubizo cyawe, aho utinya kwinjira haragutegereje, aho utinya kwinjira harakubashye, aho utinya kwinjira mu izina rya Yesu niho hari ikigufitiye akamaro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yefta yirukanywe nk'imbobo, yirukanywe nk'ingegera, yirukanywe nk'umuntu udafite agaciro, yirukanywe nk'umuntu udashoboye, yirukanywe nk'umuntu utemerwa, agaruka asasuwe imikindo. Haleluya. Agaruka asasuwe imikindo, agaruka bamuterera isaruti, agaruka bamwubashye, agaruka bamwubararira, agaruka bamupfukamira. Nyamara yirukanywe nk'ingegera, yirukanywe nk'utemewe, yirukanywe nk'umuntu udashoboye, udafite agaciro. Ariko ikimurimwe amaze kukigaragaza. Yesu ashimwe. Amaze kugaragaza ko ashoboye, amaze kugaragaza ko hari icyo azi gukora, amaze kugaragaza ubutwari bwe, amaze kugaragaza imbaraga ze, Yefta yagarukanye icyubahiro. Reka nkubwire ngo wikwisanisha n'amazina bakwita, wikwemera gupfa wicaye, wikwemera kugaragurikira aho ngaho abantu bakurebera, wikwemera ko abantu bazamuka bamanuka bagusanga hahandi bagusize mu izina rya Yesu. Gerageza kugira icyo ukora, gerageza kwishakamo igisubizo, gerageza kwishakamo ubuzima, gerageza kwishakamo imbaraga mu izina rya Yesu. Kuko nagira ngo ubwire ngo wowe wari intare isinziriye nukanguka. Yesu ashimwe cyane. Nukanguka uragaragaza imbaraga, nukanguka uragaragaza ubutwari. Kanguka mu izina rya Yesu. Haguruka uko izo mbaraga zawe zingana, wikwemera kwisanisha n'amazina bakwita. Ndagira ngo uyu mugoroba nkwendereze mu izina rya Yesu. Wa musore urashoboye, wa musore urashoboye, wikwisuzugura ngo wisuzuguze. Wa mukobwa urashoboye, wikwisuzugura ngo wisuzuguze mu izina rya Yesu. Wikwiyandarika, wifatafata ibibonetse byose. Umuntu uzi icyo ashaka ntagatoragura icyo abonye. Ndasubiramo, wa musore we, umusore uzi icyo ashaka ntagatoragura icyo abonye. Wa mukobwa we, umukobwa w'umunyabwenge uzi icyo ashaka kimufitiye akamaro ntagatoragura ibyo abonye mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Muri we harimo ubuzima. Yefta agarukana ubutwari, agaruka gucungura igihugu. Hano umurongo umurongo w'icyenda aravuga ngo, arababaza ati, Yefta arababaza ati, nimunsubiza iwacu kurwana n'Abamoni, Uwiteka akabangabiza, nzaba umutware wanyu koko? Baramusubiza bati, Uwiteka abe umuhamya hagati yacu nitudasohoza ibyo tuvuze. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Reka nkubwire, nta kindi bisaba. Ntabwo bisaba imyaka, ntabwo bisaba kwivusha amaraso, ntabwo bisaba gukora ibyo udashoboye.
biragusaba kumenya ko bishoboka, biragusaba kumva ko bishoboka mu buzima bwawe, biragusaba kumva ko bishoboye, biragusaba gutinyuka ukabikora kugira ngo izina wimwe uryitwe mu izina rya Yesu. Baramubwira bati Uwiteka Imana ibe hagati yacu, nuko ngo bamweguriye igihugu. Umva nkubwire, umuntu yimwe gakondo, yimwe umugabane, yenda bari kumuhereza hegitari imwe y'isambu bakamuha n'inka nk'eshanu. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Yenda bari kumuha hegitari imwe cyangwa ebyiri bakamuhereza n'inka nk'eshanu cyangwa 10. Haleluya. Ariko ibyo ngibyo bibahuma amaso, birukana umunyembaraga n'umunyabwenge n'intwari, ajya kwagura ubwenge, ajya kwagura ubutwari, ajya kwagura ibitekerezo, agarukana imbaraga zimuhesha igihugu. Haleluya. Ajya kwagura imbaraga n'ubutwari n'ubwenge bimuhesha noneho kuyobora igihugu. Umuntu wirukanywe mu muryango agaruka ari intwari iyobora igihugu, agaruka ari intwari itsinda igihugu, agaruka ari intwari iyobora igihugu. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Haleluya. Niyo mpamvu nakubwiye ngo iyo umuntu azi icyo ashaka ntatoragura icyo abonye. Yefuta yamenye icyo ashaka ntiyatoragura ibyo abonye. Yefuta yamenye icyo ashaka ntiyarwanira ubusa. Yefuta yamenye icyo ashaka ntiyajya guhana. Yesu ashimwe cyane. N'amasambu n'ubusabusa. Yesu ashimwe. Haleluya. Numara kumenya icyo ushaka ntabwo uri bupfira aho ngaho. Numara kumenya icyo ushaka ntabwo uri bukorerwe n'isoni aho wicaye. Numara kumenya icyo ushaka ntabwo uri bwitesha agaciro. Numara kumenya icyo ushaka uragikurikirana kandi intoki zawe ziragifata. Amaso yawe mu izina rya Yesu arakibona kandi uragishyika kuko kiragutegereje kandi kirahari. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nsome iki cyanditswe gusa singisobanura, cyunganira icyo nasomye mu izina rya Yesu. Kadusome Imigani ibice 24 umurongo w'10. Yenda kamasome Imigani ibice 24 umurongo w'10 haragira hati: nugamburura makuba gukomera kwawe kuba kubaye ubusa. Nugamburura makuba gukomera kwawe kuba kubaye ubusa. Ndasubiramo, nugamburura makuba gukomera kwawe, ibyo wubatse byose, ibyo washoboye gukora byose, ibyo wagezeho byose, icyubahiro wagize cyose, ubutwari wagize bwose, ibyiza wakoze byose, nugamburura uyu munsi mu makuba kubera ibigeragezo uhuye nabyo, kubera ibihe urimo gucamo, bya bindi wakoze byose biraba bisibanganye. Igihe cyose uzagamburura mu makuba, igihe cyose uzagamburura mu bigeragezo, igihe cyose uzananirwa ugacika intege, ukananirwa gukora inshingano, ukananirwa guhagarara kugira ngo abantu bakomeze bakumanereho umugisha, bakomeze bakurireho, bakuzamukireho, bagere ku rundi rwego, bya bindi byose wubatse bizabupfuye ubusa. Iki ntabwo ari igihe cyacu cyo kugamburura kubera ko watakaje akazi. Hoya, ntabwo ari igihe cyo kugamburura kubera ko hari ibyo winjiza gutakinjiza. Ntabwo ari igihe cyo kugamburura kubera umumaro wari ufitiye abantu utagifite. Ntabwo ari igihe cyo kugamburura kubera ko umushahara wahagaze. Ahubwo ni igihe cyo guhagarara. Uko wahagarara ugifite ibyo ngibyo, ni igihe cyo guhagarara nk'uko wahagararaga cyangwa no kurushaho mu izina rya Yesu, kugira ngo n'abantu batakubonera mu ishusho y'uko wahagararaga kubera imbaraga zikuri inyuma, wahagararaga kubera ko ufite akazi, wahagararaga kubera ko ufite abagufasha amaboko. Mu izina rya Yesu komeza uhagarare nk'uko wahagararaga. Komeza ukemura ibibazo nk'uko wabikemuraga wa mugabo we. Komeza ukemura ibibazo nk'uko wabikemuraga wa mugore we. Komeza uhagarare mu izina rya Yesu, ubera abantu umugisha mu izina rya Yesu. Ntabwo ari igihe cyo kugamburura, ahubwo ni igihe cyo guhamya imbaraga z'Imana no gukora mu izina rya Yesu kurushaho uko tugomba gukora mu izina rya Yesu. Kuko ijambo ry'Imana ryaduhamagariye, cyangwa se ijwi ry'Imana cyangwa Imana yaduhamagariye guhagarara tugakomera mu bihe bikwiriye no mu bihe bidakwiriye mu izina rya Yesu. Iki nicyo gihe rero cyo gusohoza umugambi w'Imana no gusohoza gukiranuka kose twamenye mu bwami bw'Imana. Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu. Imana ibishimire, Imana ibiyerekeye, Imana ibiteho, Imana ikomeze ijambo ryayo mu buzima bwacu, irusheho kuryagura no kurihishura mu mitima yacu kuruta uko ndivuze mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Imana iduhana umugisha. Kadusenge dushima Imana mu izina rya Yesu. Turagushimiye uhoraho Imana ishobora byose.
turagushimiye data mwiza kubw'urukundo rwawe rukomeye, tuguhaye icyubahiro kuri Alpha ukaba Omega. Mana data wa twese tugabura ijambo ryawe rizima, reka ijambo ryawe ritwubake ridukomeze mu bihe nk'ibi, ritubere umutsima w'ubugingo kandi ritubere urufatiro twubakiye ubuzima bwacu muri iyi si mu izina rya Yesu. Udukomeresha ijambo ryawe kandi urikomeresha ibimenyetso n'ibitangaza mu buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Rikomeze uwari utentebutse, rikomeze uwari ucitse intege, rikomeze uwari wihebye, rikomeze uwari wigunze, rikomeze uwari watakaje nyagora ku Uwiteka Imana ibyiringiro by'ubuzima mu izina rya Yesu. Rikingure Mwami Imana isumba byose inzugi z'imitima, byinjire mu byumba by'imitima yacu mu izina rya Yesu. Riducire inzira mu izina rya Yesu, ritugeze Mwami Imana isumba byose Uwiteka Imana ku rufatiro rukomeye mu izina rya Yesu. Ndagushimye Mana nziza, reka iri jambo uryumva uyu munsi n'uzaryumva ejo ndetse n'iteka ryose rizamugirira umumaro kandi rizakomeza umutima we. Urakoze data wera, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo dusenze twizeye, amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom.